kansaze uzamvugire bazankure muri iyi gereza. Ndageze ngo aribagirwa ntibuka Yozefu. Kuko isezerano ry'Imana riragerageza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ariko kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Ntabwo Imana igikiranirwa mwene data. Ntabwo Imana ishobora gukiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Ntabwo Imana ishobora gukiranirwa ngo ikwibagirwe. Irakuzi nubwo urimo guca mu bigoye irakuzi. Nubwo wize ukabona akazi irakuzi. Ntabwo yaguhaye diplome y'ubusa. Nubwo yaguhaye umudamu cyangwa yaguha umugabo ukaba nta mwana irakuzi. Komeza wihangane izakugirira neza. Isezerano ry'Imana riragerageza ariko at the end riza rifite ibisubizo bihanitse. Imana ntabwo igitinda nta nubwo igicererwa. Ahubwo iyo yatinze abantu naho yatinze ibizaza mu buryo bukomeye butandukanye no kweri kuza mbere. Nta nishimwe cyane. Yozefu rero Imana yaje kumugirira neza ngo Farawo arota inzozi. Imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu we, imbere yawe birashoboka. Mana yacu turagushimye, njye ubwanjye ndagushimye. Urakoze kuko wongeye kumeza aka kanya keza kukuboneka imbere yawe nganira n'ubu bwoko bwawe. Abazareba ubutumwa yaba hano mu Rwanda yaba hanze y'igihugu cyacu hirya no hino ku isi, reka ubutumwa mwami Imana buzafashe imitima yabo. Reka uzumva ubutumwa yihebye uzamugirire neza, wongeye umusubizemo ibyiringiro. Uzumva ubutumwa arwaye uzamukize. Uzumva ubutumwa afite ibibazo byinshi bitandukanye mu bugingo bwe uzamugirire neza. Urakoze kubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Bakristo bene data, inshuti zanjye bavandimwe, mwumva ubutumwa bwiza ndabasuhuje. Mwe mudukurikira ku Mukiza TV turabakunda cyane. Imana ijye ibaha umugisha. Mwe mudushyigikira mukadukunda mukadukurikira mukumva ubutumwa bwacu mukabusangiza abandi, Imana ijye ibahereza umugisha. Uyu munsi rero nkuko nababwiye nitwa George Ruzindana, hari icyigisho Imana yampaye kugira ngo twongere tuganire. Ijambo ry'Imana yampaye kugira ngo tuganire, titire yagira avuga ngo isezerano ry'Imana riragerageza. Isezerano ry'Imana riragerageza. Yesu ashimwe cyane. Tugiye kwifashisha amagambo ari mu gitabo cy'Itangiriro, igice ni cya 45 ku murongo wacyo wa 5. Havuga ngo none nimubabare nimwirakarire yuko mwanguze ngo mbabanzirize nkize ubugingo bw'abantu. Havuga ngo none nimubabare nimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanywe ino, kuko Imana rero yatumye mbabanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu. Yesu ashimwe cyane. Nimwirakarire kandi nimugire ikibazo mu mitima yanyu, kuko mwebwe mwashatse kungirira nabi. Uwo ni Yozefu yabibwiraga bene se, mwashatse kungirira nabi ariko suko Imana yarabiteguye. Burya Imana yacu ijya ibasha gufata ibibi abantu bakugiriye ikabihinduramo ibyiza, kuko ishobora byose. Nimwirakarire nimubabare kuko mwe mwanguze kugira ngo mpfe, kugira ngo ntandukane namwe, mushaka guhinyuza iby'Imana yarambwiye, ariko Imana yabizanishije ibyiza kugira ngo nkize ubugingo bw'abantu. Hepfo aravuga ngo inzara imaze imyaka 2 isigaje indi myaka 5. Imana niyo yabikoze kugira ngo nkize ubugingo bw'abantu. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Haleluya. Ijambo ry'Imana nateguye uyu munsi bavuga ngo isezerano ry'Imana riragerageza. Tugiye kuvuga kuri uyu mugabo witwa Yozefu. Yozefu uyu nguyu iyo utangiye mu Itangiriro 37 batubwira uburyo Yozefu yavutse ari umwana ise yakundaga cyane. Uyu mwana Yozefu yabayeho ise amukunda kuko yavutse mu bandi bana 11, ari uwa 11 afite umwana witwa Benjamin, ari uwa 12. Bavuga ku mudamu se yakundaga cyane witwaga Rasheli. Imana imugirira neza Yozefu uyu nguyu kuko yatonye kuri se, kuko yavukanye igikundiro ku mubyeyi we. Yesu ashimwe cyane.
Yosefu uyu nguyu rero ngo yajyaga ajya kuragira na bene se, bajya mu mukumbi, bajya kuragira, bajya mu ishyamba, noneho ngo bene se bakora ibyaha, Yosefu akagenda akabibwira se, yabibwira se, ise akabacyaha, bene se bakamwanga. Yosefu akigera akarota inzozi, ize kurota inzozi ngabona ngo imiba 11 yose ngo imwikubise imbere, nguwe uvamo uhagarara hagati, uyindi yose iraze yubarara imbere y'umubawe. Abibwiye bene se ngo ni ukuri wowe kandi uzanatuyobora. Inzozi, isezerano ry'Imana riragerageza. Imana ishimwe cyane. Noneho Yosefu arongera ngo arota inzozi rw'inyenyeri 11 ngo n'izuba n'ukwezi ngo byose byikubise imbere ye. Abibwiye bene se na se, isaramubwira ati izo nzozi zawe n'ibiki byo biceceka, ushatse kuvuga ko ngewe na bene so na nyoko tuzakwikubita imbere. Ngo ariko ayo magambo se yabika ku mutima. Isezerano ry'Imana riragerageza. Bene data, isezerano ry'Imana riragerageza. Shaka kubwiza ukuri yuko niba ufite isezerano Imana yaguhaye uzajya rizakugerageza. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Yosefu cyashe kuba igihe kimwe ngo bene se bigize kugishira ahantu, isaramubwira ati noneho uze gufata utegure ugemurire bene so, urebe uko bameze, urebe n'umukumbi ukomeze. Ariko Yosefu muri uko kubaho akaba yari izo nzozi zajyaga zibabaza bene se bakamugira ishyari, akavuga ati yazatuyoba n'ubundi papa aramukunda, ngo se yaramudodeshereje kanzu nziza, ngo nziza, ngo nabyo bitera bene se ishyari. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ngo bitera bene se ishyari. Yosefu arakugendeye, arateguye, agiye kugemura bene se ahantu bari ahantu hitwaga i Dotani. Ngo akigerayo bene se bamwitegereje ari kure, baravuga ngo uwo Karosa araje, nimucyo tumwice maze turebe izo nzozi z'ahantu zizasohorera, nimuze tumwice, nimuze tumuhwanye, turebe ukuntu izo nzozi zizasohora. Yosefu baramufashe bamwambuye ya kanzu ngo bamujugunye mu rwobo runini cyane. Bamaze kumujuga muri urwo rwobo ngo bicazwa no kuri ibyo yarabazaniye, ngo arabaririra, arabatakira ati mwantabaye, mwambabariye, ariko banga kumwumva kuko bari bafite ishyari. Reka babwire bene data, ishyari ni ribi. Ishyari ryavutse mu muryango abana barajyana, ishyari ryavutse mu kazi abakozi barajyana, ishyari ryavutse ku murimo w'Imana abantu b'Imana barajyana. Reka mubwize ukuri, reke tureke ishyari. Hari umuhanzi wahanze aravuga ngo nyigisha ngo kwishimira ibyiza by'abandi, ngo unyigishe ngo guhana ntakomeretse. Ndakubwiza ukuri kw'Imana, wirinde ishyari kuko ishyari ni ribi. Ishyari ntabwo riye rituma umuntu yishimira ibyiza by'abandi. Uzareba abantu bicana byatewe n'ishyari, abantu barogana ni ishyari. Bene se rero bamugiriye ishyari, baramwanga, banje bamunaga muri urwo rwobo, bagira ngo ibyo yarabazaniye. Noneho ngo umwe muri barabwira mureke twe kwica mwene data, ngo yarabonye abantu ngo bitwaga Bishimayeli ngo bakoraga muri Egiputa, avuga ati mureke tumugurisha bara Bishimayeli, dufate ibyo twabuguzemo tubirye, hanyuma turangiza dufate ikanzu ye tuyinike mu maraso, twohereze hata tumugereke inyamaswa y'inkazi yamuriye. Bagiye uwo mugambi, Yosefu baranje bamukorera uwo mugambi, Yosefu baramugurisha, bohereza kuri Sara bamubwira ati umwana wawe Yosefu tukabonye ikanzu imeze nk'iyi, atuyitegereze urebe ko ariyo, umenye yuko inyamaswa y'inkazi yaba yamuriye. Biza kugenda gutyo, isenga aramurira, aravuga ngo nzayina ngikuzimu nkirira umwana wanjye Yosefu. Imana tugiriye neza cyane. Yosefu ajya muri Egiputa, abayo, haleluya, aba muri Egiputa, ariko Imana ngibana nawe. Bibiliya ivuga ngo ukuboko kwiza kw'Imana ngo kujya kubana na Yosefu. Yosefu muri Egiputa hagirira umugisha, atwarwa n'umutware wa Farawo witwaga Potifari. Waramutwara mugira igisonga mu rugo rwe, ngamurindisha ibintu byose byo mu rugo rwe, kuko yabonaga Yosefu afite ukuboko kw'Imana kuri we. Imana ishimwe cyane. Yosefu ngayobora urwo rugo, ibintu bya Farawo birunguka. Reka ngubwize ukuri, umuntu w'Imana hageze kuko kw'Imana kuba kuri kumwe nawe. Umuntu w'Imana biravuga ngo umuntu wanjye nzaba ndi kumwe nawe no mu bibazo, Imana ibihari. No mu bukozi bwo mu rugo Imana ibihari. Niba uri umuntu w'Imana, komeza kwibanga, wicika intege, Imana iri kumwe nawe. Imana ishimwe cyane. Yosefu yageze kwa Potifari ngo ibintu byose bihinduka byiza. Yagera mu gikoni ibintu bikagenda neza, yagera mu kumbi ibintu bikagenda neza, yagera mu byatunze ibintu bikagenda neza. Ngo Farawo abonye ukuboko kw'Imana kumuriho, kwamwegurira byose, aramubwira ati ndabiguhaye ubuyobore. Isezerano riko riragerageza. Imana ishimwe cyane. Yosefu yaje kwisanga ngo yisanga umugore wa Potifari, umugore wa Fandi yamubengutse, aramubwira ati ndifuza ko turyamana.
isezerano riragerageza. Yosefu aramubwira ati nubaha Imana yo mu ijuru, Imana yamaye kubaho, databuja arankunda, yandindishije ibintu byangaha byose, ndamutse ndyamanye nawe nabasuzuguye Imana, kandi ikindi nabasuzuguye databuja, kuko databuja yambikije ibintu byose yarabingabiye, ikintu yasigaje atampaye ni wowe, kuko uri umugore we. Urumva natinya gukora icyaha gityo imbere y'Imana n'imbere y'abazabyumva. Urumva natinya gukora icyaha kimeze gutyo. Undi ngo aramwinginga bigira inshuro nyinshi, ariko Yosefu aramutsembera kuko yubahaga Imana. Komera kwibanga, komeza usenge, wihangane, urwane n'ibyaha, Imana izakugirira neza. Ikintu kitwica abarokore muri iyi minsi ngo turasubizwa tukihana, ngo kuko tuba twarateshutse tukicira inzira, ariko iyo ukomeye ku Mana, Imana ikugira neza. Umuntu wumva ubutumwa ufite isezerano ririmo rikugerageza, hari ibyo Imana yakubwiye ubona bidasohora, ihangane, kuko Imana yacu ntabwo ijya ibeshya. Bibiliya iravuga ngo irinde ijambo ryayo kugira ngo izarisohoze. Haleluya, haleluya, haleluya bene data. Yosefu rero muka Potifari yabonye amunaniwe, ngo amucunga ari mu nzu, ari no gukora umurimo we mu nzu, ngo arangije ngo aragenda aramusumira, amufata, ndashaka ko turyamana. Yosefu ngo aramwiyambura, yirukanka arahunga. Muri uko guhunga kwe undi asigarana umwambaro we, ngo arawubika ategereza aho Potifari atahiye. Kwaje aramubwira ngo wa Muheburayo watuzaniye yanyegereye ngo nsuzugure, ashaka ko turyamana, nteye hejuru, arirukanka arahunga, ati nguyu n'umwambaro yawe unsigiye. Potifari akabyumvise, yibagirwa ibyiza Yosefu yakoze byose, ngo aramufata amujyana muri gereza. Isezerano ry'Imana riragerageza, Imana ikugiriye neza cyane. Urimo kugeragezwa, humura, Imana ntiyagutaye, iracyari kumwe nawe. Yosefu ageze muri gereza, kuko kw'Imana kugendana nawe muri gereza, naho ageze ngo arayobora. Umutware wa gereza ngo amwegurira byose, Imana igendana nawe. Imana ishimwe cyane. Ndashaka kwihuta. Yosefu ageze muri gereza, ngo hari abatware ba Farawo babiri, ngo umwe yavuzaga umwe yamuhaga vino, undi ari umuvuzi w'imitsima. Noneho bose ngo bakorera ibyaha kimwe. Umunsi umwe abohereza muri gereza. Bageze muri gereza basangamo Yosefu. Yosefu arabatwara neza, bakabagirira imbabazi, yajya abona bababaye akabegera akabaza n'iki cyabababaje. Umunsi umwe rero ngo bigize kurotera inzozi icyarimwe bose. Bamaze kurota inzozi, Yosefu abyutse mu gitondo asanga ngo bose biciye bababaye, kuko bari barose inzozi babo zuzi basobanurira. Aje arababwira ati n'iki gituma mugaragaza umubabaro? Aramubwira ati twayirose inzozi, ariko twabuze umuntu dusobanurira zino nzozi. Yosefu arababwira ati muzimbwire, Imana niri buzisobanure. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Barazimurotorera, baza kuzimubwira. Yosefu arazibabwira, arababwira ati iminsi 3 itarashira. Ubwo n'umwe w'umuteretsi wa aramubwira ati iminsi 3 itarashira usubizwa mu butware bwawe. Undi aramubwira ati iminsi 3 itarashira uracibwaho umutwe. Kandi izo zinuko zagenze, sinshaka kubijyamo cyane ngo byinjiremo cyane. Izo zinuko zasohoye, wasubirwaga mu butware, yasubijwe mu butware, waciwe umutwe acirwaho umutwe. Ariko Yosefu abwira wa wundi washubijwe mu butware, amubwira ati nugerayo uzanyibuke, uzababwira yuko narenganye, nazize ubusa, ndi umunyage, naturansaziye, uzamvugire bazankure muri gereza. Undi ageze ngo aribagirwa, ntiyibuka Yosefu. Kuko isezerano ry'Imana riragerageza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ariko kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Ntabwo Imana igikiranirwa mwene data. Ntabwo Imana ishobora gukiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Ntabwo Imana ishobora gukiranirwa ngo ikwibagirwe. Irakuzi nubwo urimo guca mu bigoye, irakuzi. Nubwo wize ukabona akazi, irakuzi. Ntabwo yaguhaye diplome y'ubusa. Nubwo yaguhaye umudamu cyangwa yaguha umugabo ukaba nta mwana, irakuzi. Komeza wihangane, izakugirira neza. Isezerano ry'Imana riragerageza, ariko at the end riza rifite ibisubizo bihanitse. Imana ntabwo igitinda, nta nubwo igicererwa, ahubwo iyo yatinze abantu babona ko yatinze, ibizaza mu buryo bukomeye butandukanye no kwari kuza mbere. Nta nishimwe cyane. Yosefu rero Imana yaje kumugirira neza, ngo Farawo arota inzozi. Arose inzozi ngo ahamagara abapfumu n'abakonikoni n'abarozi bose bo muri Egiputa ngo bamurotorere inzozi, ariko ntihagera n'umwe urotora inzozi za Farawo, kuko inzozi za Farawo zari ziturutse ku Mana, kandi Imana yarateguye ko Yosefu ari ugomba kuzirotora. Farawo amaze kubura umuntu wamurotorera inzozi,
wa mutetsi wa vino aramubwira ati uyu munsi ndakwibutsa icyaha cyanjye. Ati ntuzi ko wigize kuturakara ukadushyira muri gereza? Ati twahuriye n'umuheburayo urotora inzozi. Haleluya! Hari Imana isobanura inzozi. Bene data, hari Imana isobanura ibidasobanutse, izagutabara bose babireba. Ntukibaze ukuntu uzatabarwa, kuko Yesu nawe agisha inama. Uzatabarwa bose babireba, uko Morodekayi yatabawe. Ntukibaze aho Imana izacisha. Abahanga baravuze ngo nako sinzi n'ababivuze, n'abantu bajya bakunda kuvuga ngo inzira z'Imana ngo ziruta imyenge ya supanete. Inzira z'Imana zirenga igihumbi. Mana ishimwe cyane. Yosefu rero byaje kumubaho, Farawo yabuze umurotera inzozi. Uwo mutetsi wa vino abwiye Farawo ibyo, bajya gushaka Yosefu. Bibiliya iravuga ngo baramufashe bamwogosha umusatsi, bamwambika ikanzu nziza. Aje ajya kwa Farawo. Farawo amubwira ati narose inzozi. Mbere nk'ukuntu umwami yahamagaye Daniel amubwira ati numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe. Haleluya! Numvise bakuvuga. Yosefu arangije rero bamubwira inzozi, aramubwira ati rero mwami, ati izo nka 7 wabonye zinanutse, n'izo nka 7 wabonye zibyibushye, ni imyaka 7 kuri 7. Hazaho imyaka 7 y'uburumbuke, abantu bahinge beze imyaka. Hariho n'indi myaka y'inzara. Uko wabonye za nka zinanutse zamize inka zibyibushye kandi zigasigara zimeze uko zari ziri, uko niko imyaka izaba imeze hano muri Egiputa. Ati imyaka 7 y'inzara izaza hibagirane muri Egiputa ko yigeze kuba uburumbuke. Kandi na ya masaka 7 y'amahundo wabonye, amwe ameze neza n'ayandi ameze nabi, nabyo byose ibyo ni kimwe na za nka 7. Mana ishimwe cyane. Haleluya! Arangije amaze kumubwira ibyo, aramubwira ati rero iyo myaka 7 izabaho, hazaho imyaka 7 y'inzara, ariko izabazirwa n'imyaka 7 y'uburumbuke. None mwami rero, njyewe nk'umuntu w'Imana reka nkugire inama. Shaka umuntu ufite umwuka w'Imana uri muri we. Shaka umuntu ufite Imana muri we. Muri iyi myaka 7 ahinge, muri iyi myaka 7 ahingishe, ahunikisha imyaka. None imyaka y'inzara niza, Abanyegiputa bazabona ahantu bahahira, bazabona ubuhahiro. Imana ishimwe cyane. Farawo ngo byubabwira abagabo bavuga ati mbese mwabagaragu mwe, mbese mwabantu mwe, murumva twakura umuntu ufite umwuka w'Imana nk'uyu nguyu. Haleluya! Twakura umuntu ufite umwuka w'Imana nk'uyu nguyu. Mana ishimwe cyane. Maze Yosefu ngo bamugira umutware wo kujya ahunikisha iyo myaka kandi akazagabura Abanyegiputa. Imana imugirira neza. Yosefu Imana iramwibuka, Imana iramutabara, kuko Imana ntabwo iri cyane ngo yibagirwe muri. Hari amagambo nabasomeye yanga yavuga ngo nimwirakarire. Haje kubaho inzara, ya myaka 5 yabaye y'uburumbuke, Yosefu arahingisha neza, ibintu byose muri Egiputa bigenda neza. Haza kubaho indi myaka. Mana ishimwe cyane. Ya myaka y'inzara iraza iratera, inzara ikwira mu bihugu byose. Ubuhahiro busigara muri Egiputa, kuko hari umuntu w'Imana. Ahantu umuntu w'Imana ari hagomba kuba ibisubizo. Burya reka mbabwize ukuri, umuntu w'Imana hanageze hagomba kuba ibisubizo. Ntibazababeshye, umuntu w'Imana avugana n'Imana. Muri Amosi navuga ngo nta kimana azabanza gukora itakibwiye abagaragu bayo. Iyo Imana ivuganye n'umuntu wayo atanga warning. Igihe kimwe muri Isiraheli ngo umwami w'Isiriya wejyaga agambira gutera Isiraheli, ariko kuko muri Isiraheli habagamo umuntu w'Imana witwaga Elisa, noneho ngo yateguye iteka bwa uyu munsi igitero kiraza guhagarara n'aha ngaha. Noneho ngo umugaragu w'Imana Elisa akajya ahabwira umwana ati noneho aha hantu se kwashyira ingabo, kuko umwami w'Isiriya niho aza gutera aturutse. Ngo Elisa akahatwara ingabo zikahagarara. Gutyo umwami w'Isiriya abaza ati ariko se mwabagaragu banjye ko tuganira ibintu hano, ninde tuvamo? Akagenda akajya kubwira umwami w'Abisiraheli ibyo twavugana. Baramubwira ati aha nta muntu kuvamo, ahubwo nuko muri Isiraheli hari umuntu w'Imana. Mana ishimwe cyane. Umuntu w'Imana haba ibisubizo. Yosefu rero yahunikishije imyaka, ahunikisha imyaka ahantu hose muri Egiputa. Noneho ngo abantu mu bihugu byari bakikije byose hatera inzara, ibiki byose, ariko ngo bamenye yuko muri Egiputa ariho hari ubuhahiro. Bene rero barahaguruka bajya guhaha. Bageze muri Egiputa, Yosefu arabamenya ariko ntibamumenya. Mana ishimwe cyane. Arabamenya
ariko ntibamumenya. Yosefu aranje ngo arababaza ibintu byinshi, ni ibintu byinshi ntabwo twabijyamo. Arabagira bagira ati mwazanywe n'intangaha gutata ibiki byose, ngo arabagerageza kugira ngo arebe ko bagifite wa mutima, ariko baraganira. Yosefu arangije abakuramo umuntu umwe witwaga Simiyoni, aramufunga aravuga ati ngaho rebe nimutware ibyo kurya mugende muhahira abantu, ariko nimuzagaruke hano, nimuzongere kunshigera mutazanye na murumuna wanyu, kuko bari bamubwiye ko bafite murumuna wabo bafite na se, kuko yababaje abinja cyane kuko yari abazi bo batamuzi. Imana ishimwe cyane. Bageze kwa se yabwiye se ababwira ati mwami mukiye kuvuga ko bafite murumuna wanyu. Yosefu yarapfuye, Simiyoni bamufunze, bashaka kuntwara na Benjamini, noneho nkapfa n'inshike nta muntu usize hejuru. Ngo arabangira ngo inzara irabica cyane. Muri uko kwicwa n'inzara baramwinginga bamubwira ati data muduhe tumujyane inzara ariko twicarana n'abana bacu, nyuma yaho nitamukuzanira uzabe tubaze. We ni Yuda wamwitangiye, aravuga ati muzane tumutware. Yesu abonye inzara ibarembeje arababwira ati ngaho ni mu mujyane, ubwo Imana ishaka ko mpfa nzapfe. Isezerano ry'Imana ryo nababwiraga riragerageza. Nishimwe cyane. Barangije bagezeyo, Benjamini bagezeyo, Yosefu amubonye ngo aramwishimira, aramunezerwa, aravuga ati niyo murumuna wanyu kubera urukumbuzi n'agahinda. Ngo ashatse kurira ngo arabicinga ajya ahantu ararira, maze kurira aragaruka arababwira ati none mutegura, abwira abagaragu ati mutegura ahantu ndi busangire n'aba bantu. Barasangira, baraganira, baranezerwa, arangije abahereza ibyo baje guhaha, arabitwara. Muri uko kubitwara rero ngo abwira umugaragu ati ufate igikombe cyanjye mwera ugishyire mu isaho y'uriya w'umuhereza, hanyuma nurangiza ubyihorere ugende. Nibamara kugenda uze kubakurikira ubagarura, ubabwira ati mbese icyo mwakoze ari iki? Ni kubera iki umuntu wabagiriye neza mwamwituye ibibi? Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nuko byagenze, cya gikombe bagize mu isaho ya Benjamini, baragenda. Noneho abandi bageze imbere, abo kwa Yosefu barabakurikira, babwira ati mwakoze ibiki? Databuja avuga ngo mwamuhemukiye, yabagiriye neza, rero mwe mumwituye ibibi. Niki cyatumye mwiba igikombe? Ngo mbese igikombe cyose cyajya agakoresha aragura? Nambwira ati reka ntibiba, ntabwo twakora ibyo bintu rwose. Imana ishimwe cyane. Aranje barababwira ati tugiye kubasaka, ko tugisangana turamutwara b'imbata, abandi mwitahire. Baravuga ati nta kibazo. Ngo barasaka bahereye ku wa mbere kuri Rubeni, baragenda bose barabazenguruka, bageze kuri Benjamini basangamo icyo gikombe. Ngo basangamo icyo gikombe ngo bose bararira, batera induru, baravuga ati twabigenza gute se? Ntabwo twatunguka imbere ya data tudatwaye Benjamini. Ngo bose barakata basubira nayo, bavuga ati katugende tubimbata imbere ya Yosefu. Yosefu ngo ababonye, Yesu ashimwe cyane, ngo atera hejuru ararira. Ababonye ngo aramubwira ati databuja ntabwo twarekura uyu mwana, papa uyu mwana ariyo muhereza afite wenyine, amubuze yapfa. Hari umwana yakundaga, inyamaswa z'inkazi zaramuriye, kandi bavuga Yosefu bazi ngo ntabizi, inyamaswa z'inkazi zaramuriye, none papa abuze uyu mwana yapfa. Arangije ngo Yosefu ngo yumvise ayo magambo, bamenya ko bahindutse, ngo araturika ararira. Arabwira ati ndi Yosefu, niho yavuze aya magambo ati ndi Yosefu, nimwirakarire, nimuboroge, nimwikuke umutima. Ni Yosefu mwaguze ngo nzanwe n'ahangaha. Ni Imana yabikoze kugira ngo ikize ubugingo bw'abantu. Bene data, isezerano riragerageza, ariko ku munota wa nyuma Imana iragutabara, Imana ikugirira neza. Isezerano rya Yosefu ryaramugerageje. Muri Zaburi 105 bavuga ngo isezerano ryaramugeragezaga, ngo baramuboshye n'iminyururu, amera nabi, bamushyira muri gereza, ariko nyuma yaho Imana iramutabara. Mwene data, ufite byinshi urimo gucamo, ufite intambara urimo kurwana nazo, ndashaka kubwira nubwo isezerano rikugerageza, ntabwo Imana ijya ibeshya. Imana yacu ntibeshya, Imana yacu ikunda abantu bayo, izakugirira neza. Komeza usenge. Murimbyi yaravuze ngo nzicara ku gasambi k'isengesho. Komeza usenge, ukomeze usenge, Imana izakugirira neza. Singiye gutinda muri byinshi ngo mvuge amagambo menshi, ndashaka kubabwira ko nubwo isezerano rigerageza ariko rirasohora. Nubwo isezerano rikugerageza ariko rirasohora. Upfa kuba biravuga ngo siko bizaba, ngo kubategereza Uwiteka, ngo kereka abantu bava mu isezerano ari nta mpamvu, ngo abo nibo bazakorwa n'isoni. Komera kwibanga usenge. Muri iki gihe ibintu birakomeye, ni iminsi mibi, ni iminsi ikomeye, ariko Imana irahari kugira ngo ikugirire neza. Mwene data rero, tugiye kugusengera Imana. Wowe ufite isezerano rikugerageza, wowe ubona ibya Imana yakubwiye bitinze, ngiye kugusengera kugira ngo Imana igukomeze. Ntabwo Imana ijya ibeshya, yitegereze, izakugirira neza.
ngiye gusengana nawe wowe ubabaye, wowe wihebye, wowe ushobewe, wowe unaniwe, wowe urwaye. Hari icyo Imana yakubwiye izagisohora. Nijoro icyo ikubwiye uri ahantu hatandukanye, Imana izagisohora. Humura, Imana yacu ntabwo ijya ibeshya. Isezerano riragerageza ariko irasohora. Reka dusenge Imana, reka dusenge. Komeza usenge, asenga kugeza igihe ibintu bikoretse. Hari ijambo bita push, pray until something happen. Senga kugeza igihe ibintu bikoretse. Ijambo ry'Imana mwese yavuga ngo yemwe abibutse Uwiteka mwituza nimugahweme kugeza igihe Yerusalemu hazahinduka ahantu h'amasoko. Haleluya, haleluya, mwituza. Imana irahari, Imana irahari. Imana izashyiraho inzira. God will make the way. Imana izarema inzira mu bidashobokera abana b'abantu. Imana irakora. Imigambi y'Imana si nk'iy'abantu. Wowe wihebye, komera shikama, Imana izakugirira neza. Mfite ubuhamya, nzabaha ubuhamya bwanjye uko Imana irimo kungirira neza, uko Imana irimo kuntetura. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, wowe wera kandi ukiranuka, mushyize imbere ubwoko bwawe, mushyize imbere abakozi bawe, mushyize imbere uyu muntu ugeragezwa. Ufite ibyo wamuvuze ariko biramugerageza, ufite isezerano wamusezeranije ariko riramugerageza. Mushyize imbere ubwoko, yobora uyu muntu wawe, mutabara, umukize, murwanirire. Mana, muhe kugirirwa neza nawe kuko uri Imana ikomeye. Muhaye icyubahiro rero ko nta yindi Mana ihwanye nawe. Komeza kubana natwe, ubane n'abantu bawe usanga ababaye, abafite imitima yihebye, abafite intimba. Mana, buri muntu wese umusubize kuko uri Imana, uhaze kwifuza kwa buri muntu wese. Ijambo riratubwira ngo witaye ku gusenga ukaba udafite shinge na rugero, ngo udatuzuguye gusenga kwawe. Urakoze rero kubyumvise, urakoze kubanya natwe. Ndi mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mwene data, Imana iguhereze umugisha. Dushyigikire kugira ngo iri jambo ry'Imana rikomeze gutambuka. Dushyigikire kuri iyi TV yacu yitwa Umukiza. Dukeneye like yanyu, dukeneye comments zanyu, dukeneye ko musharinga n'abandi bakumva ubu butumwa. Hari abantu nyine bababaye, kandi dukeneye ko mudukorera na subscribe kugira ngo izina ry'Imana rikomeze guhabwa icyubahiro. Muri Bibiliya haravuga ngo ab'iki gihe bakeneye ijambo ry'Imana. Iyo ijambo rya mbere ritangira muri Bibiliya. Imana tugire neza rero. Ndashoje, mugire umunsi mwiza, murakoze.